cyose n'igihe cyacyo igihe nikigera tike urabizi ko utahabura abantu cyane yabaye cyane yes ni ku mugani kuko nyine mvuze urwo rugero kuko numvise ko ari mbese cyane ni umuti yabaye umuti abadafite cyane ni akazi kanyu Donje ndabasuhuje mbahaye ikaze kuri Moriox Media iyi ni Moriox Media kora subscribe ndi kumwe muri kumwe na TK nanjye ndi kumwe n'umujene hano bite musaza meze neza ubundi ntago be bigoranye nagira ngo nanjye uyitubona nyine uwuriwe eh ni YB YB eh Ivan Buravan Ivan Buravan biba bimera gute kugira ngo umuntu yiyambare guherano hose ni branding kwa ubundi umuntu ara brandings n'ubundi deja kuburi wowe ari wowe ako manuri boro umeze ute se msaza ndashimira imana kabisa wowe umeze ute se yimeze neza ngira ngo urabibona ko ndi kucyangwa imyaka ishaka kunganza nanjye nkayiganza oya ntago yagushobora wenda koze ubundi siranze ahubwo azamugani yari yakubaririza ngo imenye ibyawe ishobora kumenya ibyanjye yes kuri Moriox Media hamwe na TK ndi kumwe na Ivan Buravan iyo tuvuze ibigwi bya muzika imyaka harya ibi ni ingahe itandatu imyaka itandatu ntabwo ari mike kuko umwana wavutse icyo gihe ari muri wa mbere primaire ariko kuyize nkana na mu wa kabiri ari mu wa gatatu ari mu wa gatatu urumva ko bitora ubona numvuze ni umukobwa nzi w'umunyabwenge cyane wigejeje iyo myaka ari muri merci uko ya nago byoroshye imyaka itandatu mu ruhando rwa muzika ariko kandi muri imyaka itandatu turaza kugaruka ku bigwi bya Buravane n'umwe mu banyarwanda bakoze ibigwi muri muzika bitigeze bikorwa n'undi muntu n'umwe reka natwe turebe warugeze aho tubwira ngo challenges ntago zijya zibura yes challenges ntago zijya zibura kuko buriya iyo uri umuhanzi ufite ibitekerezo byinshi ufite ibintu ushaka gukora rero igihe cyose ushaka kubikora siko bigukundira siko bigukundira rero izo nizo challenges cyane cyane hanyuma nanavuga ko rimwe na rimwe ikituma bidakunda cyane ni level investment iba mu kazi dukora bisaba investment nyinshi kandi tukebwe ntabwo turabasha ku rugero tubasha kubona investment ikenewe ubuze investment abahanzi bakubanjije muri muzika twakoranye harimo Rafiki harimo Tones bose bagarutse kuri icyo kintu bavuga bati mu Rwanda dufite abahanzi investment turi kuyibura ikindi abandi baturusha nuko ari igihugu bifite amafaranga bigashora amafaranga nge ndibaza amafaranga niyo akenewe kugira ngo muziki w'u Rwanda ujye ku rwego rwo hejuru cyadukeneye ibikorwa urumva ibikorwa of course nibyo dukeneye ariko ibyo bikorwa bikoreshwa amafaranga rero nta mafaranga ahagije atuma dukora ibikorwa dukeneye gukora byose kugira ngo kuko hari nk'igihe ureba umuntu ebana uri ku rwego rwiza pe wamureba ukabona ukuntu hahiye kandi uri kubibona ko ibintu ari gukora usibye ko ari amafaranga wenda yakurushije nta kindi ukavuga utariya ni amafaranga ari kuvuga ari gukora reka dusubire inyuma gato mu myaka nk'ibiri itatu ahari ishize niba ntibeshye nibwo wagize gutya bivuga pa ibintu bikomeye cyane ku isi kuko biba bintu bavuga mu gifaransa ariko kibyagire nayo ifashe mu mutwe bayita prix découverte aha prix découverte kwa kuna bivugaga kenshi yego nemenye kubivuga n'ubwa mbere ngira ngo ahari umuhanzi wo muri East Africa igihugu kuko tureba East West tukajya tureba ibyo bice ukuntu bigiye bifite abahanzi bakomeye kandi bagenda bajya mu bintu nabyo bikomeye ariko muri East Africa noneho mu Rwanda nubwa mbere umuhanzi yarageze ku rugo rwego twize kugira umuhanzi wagiye muri Tasika mu Rwanda ibintu biracika avuga ati tubyuze umu arashya noneho tubonye ugeze ahantu nkahariya byari bimeze bitebora abantu byari ibintu byiza kuko kiriya ni igihembo kigwereza platform nini cyane nini ya ukabasha kugira experience itandukanye niyo wari usanzwe ufite ukagira indi shusho urebamo ibintu bitewe n'abandi bantu benshi ubona bakora ibintu bitandukanye n'ibyawe navuga nti rero kiriya cyari ikintu gikomeye twakoze twashimye n'Imana ko cyagenze neza kuko yari platform yari opportunity nziza yo ku marketing u Rwanda kandi
ibyo twarabikoze naho twanyuze hose twacanye umucyo rero navuga nti aya mateka yes yabayeho kandi turasenga Imana ikomeze dukoreshe nandi amateka yaranditswe niko tubivuga waruvuze uti aho twanyuze twahacanye umucyo twibutse abakurikiye Mauro Yox Media harya buri wagiye mu bihugu bingahe ibyari biri kuri tourne imwe ifatanye byari 15 na 16 yego hanyuma guteranya n'ibindi byagiye biza nyuma byose hamwe bijya kugera muri 18-19 gutyo ya bamaze kugira ngo umwana nkawe ukore ibitaramo yomvuze umwana rega nuko mba ndabizo iyo bivuze ahubwo mpita mbyibuka byose nonde ukuntu tuziranye aribwo ngitangira ndi umwana actually njye mpita nanaboneraho nshimire ko twabanye icyo gihe cyose n'ubutegetsi wow merci nta wakuva inyuma kuko kata ni hatari ya impamvu nari nkubaje kera kibazo cya prix de couverte nuko ubwo haheruka umukuru w'igihugu cy'u Bufaransa wagize nanone amahirwe cyangwa agira urundo kuririmba imbere ye bavuga ati bohavane yaririmbiye umukuru w'igihugu buriya nicyo hari ahantu bihuriye kuba warabonye kiriya gikombe ukajya mu bihugu bye bivuga igifaransa ukaza ukaririmba hari aho byigeze bihurira of course biba bifite aho bihurira kuko biba bifite aho bihurira bitewe nuko icyo gihembo nubwo ari kinini cyane nyine ariko gitegurwa n'abafaransa rero urumva niba n'umuntu wabo yageze mu gihugu ibyayo byose arakirwa wenda n'abantu bafite aho bahurira n'ibyo bintu byose rero ngira ngo naho ngaho biva niyo mpamvu mvuga ni gutwara prix de couverte si ikintu wavuga ko nahita mvuga ngo cyangire uyu mamaro n'uyu ngo bihita birangira ni ikintu kijyaho ukabuzi ko mu mwaka uyu niwe watwaye iki gikombe mbese biba bihari ntabwo ari ikintu cyiza ngo gishire bisobanuye ko anytime hazabaho ibintu byinshi bizakomeza biza bihura n'iki kintu ingaruka za kiriya gikombe na n'ubu ngubu uracyazi uracyabura nawe yewe ana kabisa ingaruka mbi ingaruka nziza ingaruka nziza ingaruka nziza ziracyangira wow abandi bakwifuza gutera ikirenge mu cyawe ngo avuga ati hari byanze bikunze hari abana bakureberaho abafana bawe benshi nabo basanga ari abana nubwo gusa umuziki wakundwa cyane n'igitsina gore amaranga w'umutima nuko ahubwo igitsina gore buriya gifite ukuntu kiri special wow burya se big time abantu bose barabizi ariko urumva ukareba ukavuga uti hari umwana uri inyuma yanjye uzajya mu muziki uzakenera gutera ikirenge mu cyanjye we yabyitwara amate kugira ngo umurage wamuhakakanya no ikintu mpora mbwira ba jeune batangira umuziki kuko ibyo byose benshi bawutangira bari mu myaka nanjye nawe utangiye ndimo rero navuga nti umu jeune wese arasabwa kwanza gukoresha imbaraga afite umu jeune arasabwa arasabwa ikintu bita discipline akanasabwa nyine kubiragiza Imana igihe cyose kuko ibyo bintu bitatu iyo bihuye nta kabuza ariko nyine nkanabashishikariza kujya bajya mu bintu nyine bahamanya n'umutima ko ari ibyabo kuko buriya hari igihe habaho ikibazo cy'uko wenda umuntu ari uko wenda bikunda gusa agashaka kubikora akigana kandi maybe afite ahantu ari genius yatoborera mu kindi kintu yabakora arenzemo urumva niyo mpamvu mpora mvuga nanone kubanza ukamenya ko ukorera ibyo bintu ari byawe noneho nyuma yo kumenya ko ari ibyawe ukabikorera cyane ni sawa cyane ngira ngo na Mani Martin umwe mu bahanzi bagize amahirwe kuba nomine muri prix de couverte igihe runaka nawe akajya agaruka cyane kuri izo mbaraga umuntu agomba gukoresha kugira ngo abashe kugera ku rwego runaka tugarutse kuri famiye zacu tugira famiye ziri Afrika abenshi bakunda kwita ngo ni famiye za giswahili burya reka abaswahili si abo mu biryo gusa nta nubwo ari abandi nk'uko mubyumva famiye zacu za kinyafurika usanga zidakunda guha agaciro talent y'umwana umwana agomba kujya ibintu byacu byabo biri otomatike najye mu ishuri yige primaire yarangiza yige secondaire yarangiza yige univerisite yarangiza ajye kwicara yambara ikote ategereze akazi runaka babona ukina umupira ariko
bikabyara amazi kujya kundi rwego basigaye bahabwa gaciro imyaka 6 ishize utangira umuziki nubwo tuvuka muri famiye y'abahanzi ntago bigeze bakugora je navuga ko ari cyo kintu cy'ambere nshimira imana bitewe nuko sinigeze mporana ni na challenge niyi nimwe iturutse muri famiye yanjye ahubwo izo nagiraga menya narazikizwaga na famiye bisobanuye iki ni ikintu gikomeye cyane kugira famiye ishyigikira icyo wowe ukunda banahisemo gukora rero izi famiye nyine twavugaga za kinyafrika zacu zirimwe na rimwe zitumva ibyo bintu ziba zikeneye kubyumva kuko nta kundi bazabigenza kuko n'umuntu ubifite muri we burya nta nubwo yabihagarika biraba uko byagenda kose rero famiye zigeze zimenya ubwenge burya iyo ubona hari umuntu umeze ibintu nk'ibyo ufite ibintu nk'ibyo uramushyigikira kuko ntabwo uzi ikintu cyavamo aho ngaho uyu munsi ngira ngo umuryango uramwishimira nubwo ari umuryango gusa abanyarwanda muri rusange turi proud yuko dufite umuhanzi witwa Buravane watekereje gute gukora lebo nk'iyi lebo iri ku mupira wawe iri kuri Instagram zawe iri ku bintu byawe byinshi cyane watekereje kuyikora ninde waguhaye iyo idea okay nashakaga ikintu cyaka sign logo yanjye y'amazina yanjye hanyuma nkunda kuba ndi kumwe n'abatesi benshi ndabwira uwitwa Kagimbanyi Cedric sinzi niba wenda bamuzi ndamubwira nti bro ndashaka logo mwereka ngewe nari nashushanyije na bike ariko nyine itari sawa cyane we ahita abifata abishyira muri sisiteme ziwe bya gihanzi mu buhanzi bwe abikora neza cyane ampereza akalebo keza ntekereza ko nako gafite amateka yako mu ruhande akagomba kuzubaka igihe runaka kuko najye ugahina gakunda iyo nkabona kandi tuho YB wow gasobanuye Ivan Buravane abahanzi iyo binjira muri muzika n'ikintu akenshi abantu benshi bifuza bahora basaba usanga basaba support nkeneye umuntu mfata akaboko twagiye tubana nabo benshi nkeneye umuntu unyuza aha byanze bikunze iyo winjiye mu gakino ka industry nk'iyi ngiyi turimo ntabwo biba byoroshye impamvu nkubwiye icyo kintu ni uko mbizi yuko wagiye ukorera muri team yego nakoreye muri team n'ubu ngubu nkorera muri team cyane kuko burya ubu ngubu usaba support kuko aba yikeneye kuko aba amaze kumva ko akazi abene aka kazi kadashobora gukorwa n'umuntu umwe ngo gashoboke nibyo nshaka kukubwira support na ko team gukora muri team cyangwa se muri management uri umuhanzi no gukora nyine ku giti cyawe ibyoroha cyangwa ibikugeza ku cyo wifuza ku ntego yawe vuba na vuba niki hari sayi ivuga ngo ushaka ngo kugerayo vuba ngo ugenda wenyine ngo ushaka ngo kugerayo ariko uri umuntu ukomeye ugenda muri team rero ubwo kugenda wenyine mvuga ni kwa kundi ushobora maybe gukubita agasongo kamwe kagakundwa byikoze ariko ntabwo utwo tubiri cyangwa dutatu tune dutanu tubaho bisaba ikipe igihe cyose ikipe okay wowe ukaba tuzi ko yes ni wowe uririmba n'iki ariko hari ibindi byinshi cyane biba inyuma rero management irakenewe koko abantu bari hano hanze bazi ko kugira ngo umuhanzi akomere abe umuhanzi ari uko gusa uriya afite impano byanze bikunze agomba gukomera ariko burya abishyize abo nkakibonanira impamvu nari ngarutse kuri icyo kintu ni ibintu bimaze iminsi ibiri kuvugwa cyane mu minsi ibiri ishize by'abana b'abakobwa baririmbaga gospel bafite timu bakoranaga nayo ya MIE ariko nanone ibiri ku mbuga nkoranyambaga nk'umuhanzi cyane cyane umaze imyaka myinshi cyane cyane ufite timu ntabwo turi bubyirengagiza ntabwo turi bunyureho tagize icyo tubivugaho buri wese afite uko yagiye abibona afite view yagiye abifatamo n'uburyo yagiye abitwara ariko kiriya we cyakweretse iki ku ishusho y'abana b'abanyarwanda kazi n'abanyarwanda bari kuzamuka muri muzika timu irakenewe timu ntikenewe ibyo bakoze birakwiye sinzi wowe nk'umuntu umaze iminsi kandi nubwo ugeze gukora wenyine wakoze muri timu ukora wenyine usubira muri timu byanze bikunze ufitemo inama na experience wabasangiza ikintu navuga kuri kariya kantu maze iminsi narabonye ni uko ku ruhande rw'abana ku giti cyabo bafite ukuri kwabo ku ruhande rwa MIRN wabafashaga afite ukuri kwe ahubwo nyine ikiba gihari ni
nuko leveling up tugafuga tuti whenever tugiye kujya dukora ibintu biba bigomba kuba biri professional kuko igihe cyose ibibazo nk'ibi bihera ukorana nk'abantu nyine ngo nk'abavandimwe nk'inshuti sometimes bijye bigera kuri level cyane cyane nk'iyi ngiyi ubona ko ishobora kuba yateza ikibazo urugero nyine maybe you have a channel muyikoreho mwese channel yabaye channel yes ni ku mugani kuko nyine mvuze urwo rugero kuko numvise ko ari mbese channel ni umuti uyu muti abadafite channel n'akazi kanyu natekereza ko rero kugira ngo nyine hirindwe ibyo bibazo biba bishobora kuza nyuma mwumvikane ibintu bijye mu mucyo tugira izina ryacyo wa mugani watonze ngo ikintu kigira izina ryacyo tugiye gukorana tuzakorana gutya musanze ndi hano turifuza kugerana aha ngaha hanyuma icyo gihe deja natwe tuba dufitanye ubwo intego z'ibyo dushaka kugeraho hanyuma icyo gihe ntekereza ko nizo third party ndagiye numvamo niyo zije zisanga bond ikomeye kuko ibintu mwamukora mwaba muri ku murongo umwe amakosa y'abahero nayo kutagira icyo mushingiraho kugira ngo mukorane ugashingiraho kuba vibing ukuntu uwo muntu aririmba neza undi nawe agahita avuga ati uno muntu arimo aramfasha reka dukomeze tugende mukagenda byagera imbere hakazamo ibibazo ibyo urumva rero niyo problem bisobanuye iki actually uru ni urugero ku bandi bose bashobora kuba bafite imikoranire nabo bakora n'abari bo bose aho ari hose babirebe babone ko nabo bishobora kubaho anytime navuga nti rero simvuze ngo babikanire babigire ngo gukorana ni cyaha ariko nitujya gukorana twumvikane tumenye kugira amazina kontra ubucuti uvandimwe gufashanya byose birajya ku murongo wacu kabisa ni nabwo ntekereza ko tuzabasha gukora nyine tukajya tunakora ibintu binini kuko icyo gihe uranavuga uti dore noneho turashaka gukora kiriya kintu biradusaba icyo kugira ngo tugikore hanyuma wenda nimujya gutandukanya mutandukanywe n'uko byabananiye kugera kuri icyo kintu uri kubona umwe muri mwe adafite ubushobozi mugume muri inshuti akazi kandi gakorwe n'abagashoboye numva ari icyo nabivugaho ahandi imana ibafashe buri wese muri bo nzi ko afite ikintu cyiza akora ntihagire n'umwe byangiriza icy'ingenzi ni ukuvuze ngo imana ibafashe burya iyo wiragije imana byose birakunda hari ku itariki ya mbere nyibutsa ntuzi ukwa cumi na kumwe z'ukwa cumi n'abiri amateka yaranditswe yari konseri yaje hasaga n'ahaciyemo igihe umuco w'amakonseri waragabanutse mu bantu tunishimira uburyo abantu bitabiriye rero nkavuga nti biri mu bindi bintu nabyo mvuga nti ibi ni ibintu byiza byagezweho ariko binaduhereza ahubwo imbaraga zivuga ziti ubwo ubona bizagaruka ra big time mfite icyizere ko covid izashira kuko ntago twongera tugahurira muri serena muri hariya twahuriye kuri muri ka kigali ubu ngubu dufite ahandi heza henshi dushobora kujya hariya twagiye ka kigali dushobora kujya kigali arena dushobora kujya irebero hari ama places menshi ubu ngubu kandi ubu noneho anakira abantu benshi natwe dusigaye dufite ibindi bintu byiza kurushaho dutekereza ko bizazana abo bantu so I think none hazaje. Ikintu cyakuriye abantu cyane kururya munsi ni ukubonana n'umubyeyi wawe kuri stage, umwe mufitanye n'indirimbo, ariko nanone hari abantu bamaze iminsi mbona ku comment bibaza ese uriya musaza akaririmbo kamwe gusa cyangwa hari akandi kazaza inyuma muteganya gukorana. Uriya musaza kumufatisha kugira ngo byari byoroshye byo kumutereta mbere. Byari ibintu bikomeye cyane rero. Yarambwiye ati reka nkukorere imiti n'ubundi ningera kubyaye ntacyo nzakwiha nkayo yose urumva actually ndanamushimira cyane so icyo navuga uriya musaza kongera kumufatisha ku yindi ndirimbo bishobora kuza wenda kuzatwara indi minsi ariko bikabaho biri muri plan
I mean, of course, kugira indirimbo ze yerega turi kumwe. Ahubwo mushobora kuzashaka nk'umwanya nkambwira nti mvare nkubwire. Tukora ka EP byibuze. Ayayayayaya. Ayaka indirimbo nk'eshatu. Byibuze tuvuge tuti noneho urankoreye birenze kurusha. Rero ya. Yapo. Abahanzi benshi cyane cyane kino gihe cya corona barimo baragenda batera amavi. Abandi bagakurira mu mago undi bikaba kabirangiza nyine ntago twavuga ngo bari kubiterwa nuko nuko abantu ari bake buriya wenda barabona ari cyo gihe kase uyu musore wanjye unyicaye iruhande we buriya mwebwe mudukurikira uyu we biti nibatubwira wowe bite mbwira arahara arimo araturereba ntaraza tube dushakisha nk'abantu bagutanze mu kibuga bigende uyu we rero yuwe je na wazamvuga ni mbona nkiri mu mwanyiro umwana ucyari umwana sura cyangwa kwapana mama ucyari umwana se urumufite amafaranga niko ye mbona nkiri umwana umwana ugendera mu modoka sabaho eh umwana kwa mutwara muri berso umva okay sinavuga ko nkiri umwana ibyo byo bamugana ntabwo ari byo kuko hari ubwana hari ibindi byagiye navuga nti igihe icyo cyose n'igihe cyacyo ikintu cyose n'igihe cyacyo igihe nikigera tike urabizi ko utahura abantu amabuze naza nkahagarara muri sare aho nabyumvira hose naza nkahagarara muri sare nkabwira nti bigenze bite byagenze bite kuki ntamenyeshejwe ibi bintu ariko urabizi ko bidashoboka ko utabimenyeshwa ariko kuhaje merci beaucoup akaba ari agateyemo nyine kaka blague kagacamo agusacyo twikwifuriza kugira umuryango biraryoha iyo ugeze kuri ya myaka ukavuga uti ngomba kuva mu busore nkaba mugabo nkazaba papa nabyo biba bikenewe turaganira ku musozo wa Morex kuri Morex Media ikiganiro tukwiye na Buravan Ivan ngira mwamubonye ni byinshi cyane burabya afite n'akazi n'akandi kitwa burabya ko burabyo ni risirino cyangwa ni ahubwo ni ryo ryanjye urabya ni ryo ryanjye ariko n'ubundi ni ryo rinyarwanda ni ryo rinyarwanda actually ni rya papa niwe muze uriya musozo twa burabya afite akazi n'akeza afite akazi n'akeza niwe muhe myaka umusozo twa kuba utaza benshi bitwa basimana abantu nka umusozo twa burabya eh nanjye ntaza nibaza wari mwise ndavuga nashobora kuba ari umuhanga cyane turi kubona kata irimira ci ibintu n'izindi ndirimbo nyinshi zagiye ziza kuko Buravan nta munsi numwe uradutenguha buri gihe ndebye indi niyo mbonye utangiye gukora ka advertisement gatuvuga ngo ari ikintu kije mba ntegereje kumva niki mwizeye zizaza ukuri za oya ndetse n'izindi zagiye zizibanziriza ziguma mu matwi y'abantu mu mitima y'abantu za malayika n'izindi kata waje kuyindi style urimo nturi muri abyina uri mu yindi njyana kuko uri kugenda uhindura injyana I mean Buravan witonze oya mwarumenyereye ngewe witonze natangiye kuba hano ku kindi gice cyanjye kabisa ukereke indi side kuko buriya nyuma y'urukundo haba hari andi ma topics menshi ashobora kuvugwaho rero hano okay navuga ko sinavuze ku rukundo directement navuze ku bintu en general sibyo rero ngira uko mbivuga kundi gutandukanye burya mu rukundo ugomba kuba kugenda gake kumenya ku ijambo uri butume ryumvikana neza sibyo ariko wowe uzi no kubyumva ubwo urabifiringa urumva rero noneho tugiye kuri iyo topic yindi hagomba kuza na energy itandukanye rero niyo twagerageje gushyiramo tunahura n'umugabo bita Drake nawe yikorera ibintu bikomeye cyane Bob Pro ni muyirebe kano kanya aho hasi muri iki kiganiro hariho link y'indirimbo yitwa katakata cyakata katakata niwe wayise ubundi indirimbo yitwa ye aye ariko ngiye kukina yise kata urumva niko gace wakunze naragakunze ubundi ndanakatakata waranakatakata urumva iriya ndirimbo n'ubundi naravuze nti buri wese ayitware ayigire muri we mbese ayi celebrating uko abyifuza spreading a positivity kuko ni iriya n'indirimbo yo kuvuga ati ibihano ibintu byose bizana stress negativity cyangwa se hari naho mvuga nti dukatire mind is so cheap
Ya kabisa. Mbese utwo tuntu twose. Abatuzengurutse batugira nabi tubakatakata. Byose kabisa nyuma ye aye ibe vibe twibyinira. Ya kabisa twibyinira nkuko bivuze rero byina ukanda kuri subscribe ya YouTube channel ya Iva Buravan kugirango ubashe kubona n'izindi ndirimbo ze iyo link iraho hasi y'indirimbo yenshya yitwa ye aye gene nayise kata ariko nawe yitukushaka ikindi kandi wa mfollowinga kuri social media ze zitandukanye kuri Instagram ni Iva Buravan yego ni Iva Buravan hanyuma kuri Twitter ni Buravan 250 Facebook TikTok n'ahandi hose ni Iva Buravan hose ni Iva Buravan kora subscribe kuri Moriox Media ngendi TK turongera tubane mukanya wakoze cyane musaza asante sana TK ibihe byose turi kumwe akagoma gashya kaza tugushaka nkuko bisanzwe icyo twumije cyose kuri wowe turi guha support yose ishoboka nacyo tuba dusaba abanyarwanda bose yego yego kandi murakoze cyane okay peace and love